Aka kazi nkatangira nari ndangije kwiga, njya kwiga ibingibi bya elegitoronike umwaka umwe, maze kubirangiza ndavuga ati nanjye reka njye ku kazi ndebe ko hari icyo nanjye najya mbona nk'abandi, nkagakora nkareba ko hari icyo byamarira. Nagatangiye 2016, ni nabwo navuye mu rugo ntangira kujya nikodeshereza inzu. Mpereye iruhande ikintu cyose bagicomekwa ku muriro nabasha kugikora. Amateleviziyo ubwoko bwose, amamashini, amapasi, amatelefone, mbese ibintu byose bicomekwa ku muriro nawe waba uzi. Ubu njyewe ikintu navuga wenda naba narakuyemo ni uko mbasha kwigaburira. Najyaga mu rugo mbere, ariko ubu nditunga, mfite umugore. Yemba numva wenda iterambere kangezaho, wenda najya ndangura nk'ibintu, nkaba najya na hariya hanze kure umuntu ajya Dubai, ukaba wabirangura nyine ukaza nawe ukabicuruza, cyangwa ukabazana n'amapiyese yabyo. Ndumva ari ryo terambere wenda navuga nazageraho karamutse kongera ibintu bihindutse. Imbogamizi duhura n'aka kazi rero, hari igihe bashobora nko kuzana nk'ikintu cy'umukiriye, urumva ushobora nko kuzana nk'ikintu nyine cyakaga, ni risike nyine, ni ingaruka, cyakaga kikaba kirazima kikakuzimira, urumva ni ingaruka. Noneho izindi mbogamizi ni uko umuntu hari igihe ubikora, wamara kubikora ukabibika, abakiriya ntibaze kubitwara, bikaba byaguma hano. Izo nizo mbogamizi wenda navuga. Inama nabwira urubyiruko, mbese kuri abo bavuga ngo twihangire imirimo, ni ukugenda nyine bakiga, bakwiga n'ibingibi akabikora, ariko inama nabagira nyine ni uko nyine nabo babyinjiramo bakabikora, bakareba ibyo duhura nabyo cyangwa ibyiza duhura nabyo. Nabagira inama yo kubikora, kuko ntago uri umutekinisiye nyine kwa kundi bavuga arabwirirwa ntaburara. Nizo inama nabagira gusa, ni ukubashishikariza niba babyize nabo baze babikora. Ibyo tutazi bo barabivumbura, wenda bashobora no kuza, uje kubikora, aje kubikora ugasanga azanye ubundi bwenge burenze ubwo dukoresha.